turabashimiye mwebwe mwese mwifatanyije natwe twese hano muri Bamukunde Foundation gufasha abana b'impunzi bari mu nkambi hirya no hino mu bihugu bya Afrika. Mbibutse yuko umuryango Bamukunde Foundation ari umuryango ugamije gufasha abana bari mu nkambi ku isi hose, cyane cyane mu bibazo bahura nabyo byo kwiga. Ubu bufasha mwese muri kuduha rero bwerekeranye no gutangira kw'amashuri bukazasaranganywa mu mashuri y'abana iyi fondasiyo ifasha. Kuri mwe mwagize amateka y'ubuhunzi rero kandi mukaba mu nkambi igihe kirekire nk'uko nanjye nazibayemo, murabizi ukuntu ibibazo byo mu nkambi ari byinshi, cyane cyane murabizi ukuntu bishobora kugira ingaruka mbi ku mwana mutoya. Kugeza na n'ubu haracyari abana b'Abanyarwanda, Abarundi ndetse n'Abakongomani bakiri muri ako kaga. Niyo mpamvu inkunga yanyu mwese aho muri hose uko ingana kose ikenewe. Habangira ngo mbashimire mu izina rya bagenzi banjye nanjye dufatanyije muri iyi fondasiyo ku bwitange bwanyu. Imana ibasubirize aho mukuye. Kubifuza gukomezanya natwe urugendo rero rwo gufasha abana bari mu nkambi, mukadusanga nk'abamambre adherent cyangwa se mukifuza kuba parent cyangwa marraine w'abana bari mu nkambi, mushobora kutwandikira kuri adresse yacu bamukunde.org cyangwa se mukatwandikira kuri Facebook kuri Bamukunde Foundation. Turabashimiye, murakoze cyane, Imana ibasubirize aho mwakuye.